Mwiriwe. Hari umuntu wampamagaye. Nawe wa muntu, naho hose waba hari. Sindi muri aka kavido. Aka ni akavidewo, man. Kwanga abakobwa, tugomba kubakunda nabo bakadukunda. Ikigomba kuturanga ni ya discipline mu rukundo. Ntabwo, man, discipline byakunda. Iyo discipline rero nyine kwa kundi nyine twavuze Gadi, Gadi. kuri Salama. kuri ya saison twavuzeho. Nimba ukunze kuba ufite discipline n'uwo ukunze kandi murambanye. Nta discipline, man, ntabwo byakunda. Discipline so, man, muri iyo gahunda igizamo. Kandi byo gukundana urambika, kurambika wapi. Oya, aho ngaho waba umbeshye, man. Discipline, man, muri iyo gahunda. Ese nawe ugiye kumbwira ngo mu rukundo tugiye kurambika ni hafi ya nawe? Sha, murabeshya, man. Ubundi, man, ubundi ni ukuvuga ngo muri izo gahunda nta bintu bya discipline. Igihe cyo nemera ni Gusa kimwe nkunze kurambika gusa. Nyine uri kumva wowe uri mubi, ntabwo wowe cyangwa n'ubundi uri na mubi. Apisha, man, ndajya gutereta bikanga. Ntabwo byakanga, man. Harya ngo kakaranye ngo ni aka n'aka ngaka? Aka ngaka nshaka gutera. Umukiriya aba yangiza akambwira ati: "Wakinnye muhungu wanjye, ngenda nshakira akabara gasa neza." Ni hatari. Nagakunze, ndavuga ati: "Reka nze kubwa data."